Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza rero ikiganiro ku bikomere bya Yezu. Uyu munsi rero tukaba tugiye gukomeza kumva abantu bamufasha guhongerera. Ni ukuvuga hari igihe ubuzima bwacu buba ari insengesho ariko tutabizi. Ubwo rero Nyagasani Yezu agiye kudusobanurira kugira ngo buri wese yumve aho amufasha guhongerera. Ubwo namubazaga nese ko hari abandi bagenda bagira ibikomere bye, twebwe nge nkaba nta muntu no munzi ubifite, ubwo hano iwacu hari abantu bamufasha guhongerera. Arambwira ati barahari kandi nzabakwereka. Ubwo rero tugiye gukomereza kuri icyo kiganiro. Yarambwiye ati iwanyu ho rero abahongerera barahari muri bwa buryo bwo guca bugufi, kuko abami baciye bugufi baza kundamya. Guca bugufi birasabwa Abanyarwanda kurusha abandi bantu bose. Niyo mpamvu benshi muri bo mbacisha bugufi ngo bahongerere ibyaha byabo n'iby'isi yose. Tega amatwi nguhe ingero maze umbwire ko ntabahari. Umuntu umwe yaratunze byinshi arya uko ashaka agenda aho ashaka akihereza byose ntacyo yikanga. Bukeye bamwe mu nshuti ze bamugirira ishyari baramugambanira baramufunga maze ibye bihuhwa n'umuyaga. Aho yari muri gereza atabaza ijuru aratabarwa, ariko umuntu ntacyo afite aheraho abara kuko byose byangijwe igihe yari muri gereza. Ubwo rero Nyagasani Yezu yambwiraga ko umuntu nk'uwo ababara ariko ahongerera kubw'abandi. Undi muntu yarafashwe arafungwa, ubu amaze imyaka irenga icumi ntawe umwibuka, ntawe umushinja, ntawe umuzi kandi nta dosiye afite. Uwo muntu ubuzima bwe buba ari uguhongerera. Undi nawe yaragambaniwe arafungwa akatirwa imyaka 30, ubu ntawe umwitayeho kuko yariganyijwe. Kandi ibyo ngibyo biraba hirya no hino ku isi ku bantu bagenda nyine bariganywa cyangwa babeshyerwa biterwa n'uko ubeshye yuko afite imbaraga, ariko umuntu ashobora kukubeshyera kandi koko ugafungwa ubutava mu buroko. Undi nawe uwo bashakanye yamubwiye ko amwibagirwa kuko yari amaze kubona ageze aho rukomeye, ubwo yishakira undi. Ubwo nabwo ni uburyo bwo guhongerera kuba uwawe agutaye mu kangaratete uri mu kaga, uwawe aho kugira ngo akubwire ati turi kumwe, ahubwo akakubwira turabeho muvandimwe, ako ni agahinda. Undi nawe yarakubiswe azira ubusa, ubu yabaye akamuga kagendera mu igare, uwo nawe arababaye. Undi nawe yabuze akazi kandi agomba gutunga be, arya agombye gutabaza ijuru kugira ngo abone icyo aha abana, ni ikibazo kimukomereye. Ubwo nabwo ni isengesho, ubwo n'ubuzima mbese. Ubwo Yezu yari arimo kumbwira ubuzima bw'isengesho burimo guhongerera. Undi nawe yabuze akazi atari uko abuze imbaraga n'ubwenge, ahubwo azira uko yavutse cyangwa se uko asa. Iryo naryo ni isengesho. Ugasanga umuntu ari mu bushomeri bukabije atari uko yabuze ubwenge cyangwa se atari uko nta bushake, ahubwo abantu banga kumuha akazi kubera ko wenda uko asa batabyishimiye ku mpamvu zabo bwite. Undi nawe ubu yasigaye iheruheru nta shinge, azira ko bene wabo bishwe bazira uko bavutse, ubu ni imfubyi yirera. Uwo muntu mu by'ukuri abababaye rwose. Undi nawe yabuze uko yifata, yishora mu burara kugira ngo abone uko abaho. Niyo atahemberwa uwo murimo akora, ariko reba impamvu ibimuteye. Undi nawe ararwaye azira ko yafashwe ku ngufu, ubategereje gupfa kuko nta n'amikoro amuhesha imiti yamworohereza. Iryo ni isengesho. Mbese ni ukuzira karengane, kuba inzira karengane mu isi
biravuga ngo ni isengesho ryo gufasha Yezu gukiza isi. Undi nawe yarwaye azira ko yavuraga abarwayi akikomeretsa ubakaba amerewe nabi. Hari indwara zandura wenda nka sida, niyo nzi ko kera icyadukanye n'abantu bari batarabimenya, wasangaga nka nk'urushinge, ndabyibuka njye ndi moto, urushinge rumwe rwashoboraga gukora abantu 20-30. Batera umwe urushinge bakavana muri umwe bashyira mu wundi, cyane cyane nk'abana bakingirwa. Ubu byari ibintu byoroshye cyane, cyangwa se umuntu agiye kwa muganga bamaraga kumutera urushinge bakarushyira hariya, bamara kurushyira hariya haza undi nawe bakaba baramuteye. Mbese muganga yakoraga ikintu cyitwa kuvomera umuti mu rushinge, ubundi agatera umuti akawumaramo agahita avomeramo undi agatera undi, ntago barwozaga ntibahinduraga urushinge. Ubwo rero sida yaje kumenyekana ko ari indwara yandura muri ubwo buryo, haragiye abantu benshi bazira icyo ngicyo cyari kitaramenyekana. Hari rero n'abaganga bagendaga bikomeretsa, aba hari n'umubikira bigeze kumbwira urwaye sida muri ubwo buryo. Abo ngabo nabo bita inzira karengane, ariko ku isi rimwe na rimwe no gusobanura ko iyo sida wayikuye nk'uri umubikira, usobanura ko iyo sida wayikuye mu rushinge ntabwo byoroha. Turacyakomeza rero tureba inzira karengane ziri mu isi. Undi nawe yandujwe n'uwo bashakanye kandi nyamara ntiyahwemye gusenga atabaza ijuru ngo rimurinde kwandura, ariko ntibyakunda. Ukabana n'umuntu nk'umugore akabana n'umugabo, cyangwa se umugabo akabana n'umugore, uwo mwashakanye akajya rwose yisambanira nta kibazo, akagenda yamara kwandura iyo kabutindi nawe akaba yikuzaniye atyo. Mu by'ukuri buri nzira karengane. Undi nawe ubu nta kana nta kuzukuru kuko bamuheye kuyazira uko yaremwe. Ako ni agahinda gakomeye kuba incike kandi wari warabyaye. Undi nawe yavutse asanga ari mu muryango w'abadayimoni, ubu nta mahoro nta bwisanzure, ari ku rugamba rwa n'amashitani amubuzaho amahwemo, kandi nyamara yararazwe ari muto nta ruhare yabigizemo. Hari abantu benshi bari kubabara muri ubwo buryo, bari kugenda bababara kubera abagiye babatangaho ibitambo mu badayimoni. Undi nawe yavutse asanga iwabo baroga, akurira mu muryango wangwa kubera ubugome bwawo. Umwana akavuka agasanga iwabo ni abarozi ku musozi, ntawo bacira kari urutega, umwana atarabigizemo uruhare. Hari umwana nzi ahantu twari dutuye kera, abo famiye mbese bakavuga ngo iriya famiye bararoga, ugasanga abantu bawe nyine bari menase no mu bandi bantu ugasanga nta, kandi mu by'ukuri utamenya niba koko ari abarozi. Nuko undi nawe yavutse asanga ari akamuga yanzwe ateye ishozi, nyamara nta ruhare yabigizemo. Umuntu akavuka ajya kubona agasanga nyine wakura uri mu bandi bana, ugasanga ari amazina baguhimbye kubera uko wavutse, wenda wavutse uri akarema. Mbese ibyo ngibyo murabizi. Undi nawe yavutse asanga ari mu muryango w'abatindinya kujya iwabo, batunzwe no guca inshuro kugira ngo babeho. Aho aba nta nzu bafite, nta myenda yamusaziyeho, yabuze isuku, arwaye inda, umubiri wose wiyishwe n'amavunja. Uwo muntu aba ari inzira karengane. Murabazi ko hari abantu twiganye nabo muri za primaire bafite ibyo bibazo by'amavunja. Ubu ngubu ndashima Imana ko mu Rwanda nta mavunja kihari, wenda sinazengurutse igihugu cyose, ariko aho nabashije kugera uyu munsi, ni ukuri ndavuga ibyo nabonye, aho nabashije kugera nta mavunja kiri mu Rwanda. Undi nawe yavutse asanga iwabo ari abasinzi, ari se ari na nyina bose bameze batyo, nta mahoro bagira kubera inzoga. Icyo nabyo ni ikibazo gikomeye, ugasanga abana birwa bajera nyine iminywere ya nyina na se, rimwe na rimwe abana sinda bakarwana, ugasanga nyine abana barabihangayikiramo. Undi yavutse asanga iwabo bagomba gutanga itungo ngo bariha abakurambere, iwabo nta kintu batunga kuko abakurambere bahita bakibanyaga, mbese bafite ubukene bwabaye akaramata. Ubwo muntu nyine abababaye kubera ko nyine urumva kuvuka usange iwanyu bimeze gutyo, ni umubabaro.
undi yavutse azi ubwenge ariko ananirwa kwiga kubera ubukene. Aba bantu ni benshi ku isi bananirwa kwiga kubera ubukene. Nyagasani Yezu rero yadushyiraho akavuga ati bana banjye nimumfashe gukiza isi. Ni ukuvuga ngo tureba bamwe muri izo nzirakarengane abo dushobora tukaba twabafasha. Undi nta buzima yigeze yavutse arwaragurika ntazi ibyishimo by'umubiri udafite uburwayi. Hari abantu rero bahura n'indwara nko ku bigo by'amashuri aho twagiye twiga ugasanga umwana arwara igifu azwi ku kigo ko arwara igifu kandi nta ruhare yabigizemo. Undi yavutse azi ubwenge ariko ananirwa kwiga kubera ubukene. Ibyo murabizi bavandimwe, umuntu akananirwa kwiga kubera ubukene. Undi yavutse ari impumyi ntiyigeze abona ibyiza bitatse isi. Abo ngabo rero turabazi abantu bavutse ari impumyi, impumyi zabuvukanye. Undi yakoze impanuka bikimuga kandi akuze, kubyakira byaramunaniye yifuza gupfa. Ibyo rero nabyo bikaba ari ikibazo, umuntu umeze gutyo nyine arababaye cyane. Undi ararushye kubera ibigeragezo ahorana biterwa n'uwo bashakanye cyangwa se n'umuryango yashatsemo cyangwa avukamo. Hari abantu bananizwa n'imiryango ugasanga nyine ubona mu kigeragezo kubera imiryango. Undi aruhijwe n'urubyaro kuko abana baramunaniye bibera mu biyobyabwenge kandi nyamara ntako atagize ngo abarere neza. Izo famiye murazizi aho usanga umwana wa mbere abaye gutyo, wa kabiri gutyo gutyo. Undi yapfakajwe n'ubugome kandi abamwiciye baracyamuriho bashaka kumugirira nabi nanone, abo ngabo bariho. Undi abaho mu iterabwoba rikomeye. Undi yabuze urubyaro, burya ni akaga gakomeye kubaho mu iterabwoba. Hari umuntu ukuri hejuru ashaka kugira ngo akwice, ahora akubwira ati icyo utunze ujye umpana mutama rwose nzakwica. Hari abantu bamera gutyo. Iterabwoba cyangwa ry'abadayimoni ribaho naryo ugasanga umuntu arakora ariko ntacyo ageraho kubera abadayimoni baza bakabimunyaga, icyo abonye aragomba kujya gutura kwa nyabingi. Ibyo byose rero biriho. Undi yabuze urubyaro, bavandimwe kubura urubyaro warashatse ni n'umusaraba ukomeye. Kubura urubyaro rero ubwabyo ni uburyo bwo guhongerera iyo ubyitwayemo neza birumvikana. Undi yabuze umukunda ubu yaragumiwe. Kugumirwa rero nabyo burya ni ibintu bitoroshye kuko iyo bitakubayeho wumva ari ibintu byoroshye, ariko kugumirwa ku muntu, ku bantu bagumirwa birababaza cyane. Undi yavutse ari mubi afite inenge bituma hanyuze hose bamwamagana. Undi yavutse asanga byose bihari ariko arabyibuza kurikira umwami yiyegurira Imana akababaho nta mutungo agira we nabihaye Imana. N'abavukana inenge kuvuka uri mubi bavuga bati abantu babi kumva ni we bavuze ni akaga kandi ntuba warabihisemo nawe uravuka ugasanga nuko bimeze ukabisanga utyo nuko. Undi azi ubwenge ni mwiza arambara akaberwa ariko byose yabivunjemo kwiha Imana no kubaho nta mutungo agira. Ibi ni ibintu nabyo by'isengesho rikomeye cyane burya kwiha Imana. Nimo kabona abantu biha Imana ngo mugire ngo barorohewe, buriya abantu bihaye Imana rwose burya baba bafite isengesho rikomeye baba bari gukora. Ati ese mwana wanjye niyo naba ndekeye aho urumva mu Rwanda abo bantu baboneka. Undi yambwiye nawe kurwaza umuntu indwara idakira nabyo nyine ni umusaraba. Yezu Kristu naramubwiye nti nyagasani barahari rwose, barahari mu Rwanda kuko nanjye uko yabavugaga nanjye narababonaga ubwo ni benshi. Ndamubaza na Yezu Kristu mwami mwiza we barahari kandi uko wabavugaga burya numvaga hari abo nakubwira amazina kuri buri cyiciro. Barahari rero uretse ko ntari nsobanukiwe n'icyo bakora mu murima wawe. Nguko uko muremye indabo nyinshi ariko nziza, buri rwose rufite umuhumuro warwo bitewe n'inshingano rwahawe. Koko impano ziranyuranye ariko roho zitanga n'umwe. Niyo mpamvu mbasaba gukundana kuko urunyuranyurane rwanyu nibwo bwuzuzanye bwanyu mu maso y'Imana.
kuko umwe ntashobora kubirangiza byose wenyine bisaba ko yunganirwa n'undi ufite iyo nshingano mwese hamwe mukarema umugozi mwiza umwe ugana mu ijuru icyo nakubwira kuri uko guhongerera nuko bisaba ubutwari budasanzwe kandi aba babihabwa ku buntu babuhabwa ku buntu ni byiza kuba muri ibyo byiciro ariko benshi nyine barabihunga umuntu meza atyo burya ubuzima bwe bubari isengesho unaniwe kwihangana ashoka inzira y'ibyaha rya sengesho rigapfukiranwa maze akibera mu gihuru ayo niyo magambo rero nyagasani Yezu yatubwiye kubyerekeranye n'ibyo bikomere muvandimwe wanjye nkunda wabyumvise ko hari ibikomere binyuranye bibaye isengesho bityo rero nitubona umuntu abayeho mu buzima bumeze gutya na gutya tujye tumenya ko ashobora kuba ari isengesho arimo kandi nyagasani uri muhaye akaba ari muhaye ku mpamvu ze bwite ubwo rero nyagasani Yezu yarambwiye ati mwana wanjye ibyo nkubwira mba ngira ngo ubibwire n'abandi babimenye kuko iby'ijuru byahishuwe kugira ngo hatazagira ababura ubugingo bakazitwaza ko batabimenye umugisha amahoro n'ubukungu birakabona ikibanza mu nkike zawe maze ugaturana n'umutuzo n'umudendezo byuje icyubahiro cya nyagasani niko yampaye umugisha ambwira kandi n'ukuri ndawushima iki kiganiro rero kikaba cyarabereye aho Yezu yashatse kuko hari igihe wenda umuntu avuga ati ikiganiro cyabereye muri chapel ahanaha undate iki kiganiro cyabereye wenda mu butayu nk'ibyanditswe bitagatifu byahishuwe tuzi ko byabereye mu kirwa cya Patmos ubwo rero njyewe nkowe Yezu yashatse hari igihe aba ari mu rugo ariko gukora ko hari mu gitondo buri wese ashobora guhita amenya ko hari mu rugo nyine hari mu gitondo rero nyagasani Yezu aganiriza ahashatse njyewe narabibonye Yezu ntabwo yije na pe biriya tuvuga ngo kwije nango umuntu ngo ntiyagusanga ahanaha nawe Yezu atagusanga rwose njyewe reka mbivuge uko nabibonye no kuri toilette iyo mukunda na Yezu araguherekeza pe no kuri toilette wenda niho hantu mbona wenda umuntu wese ashobora kujya wenda ukumva nawe ndi mwajyana iyo mpamvu ariho ntanze urugero no kuri toilette Yezu araguherekeza iyo umubwiye uti ngiye kuri toilette arakubwira ati nta kibazo umwana wanjye turajyana Yezu ni inshuti nziza sinzamureka Yezu ni umukunzi sinzamuvaho Yezu ni umukunzi mwiza Yezu ni inshuti nziza Yezu mbese Yezu sinzi uko namuvuga gusa kugira ngo abantu babyoroherwe kubyumva kuko yamvuze Yezu abantu bamwe batekereza ko atari Yezu ahari cyangwa se bagatekereza ko izo attribution nshyira kuri Yezu mbese zitarize nize rwose izo kalifikatifu zose nize ni mwiza aroroshya asangira natwe ubuzima busanzwe ariko wowe wenyine yarivugiye ngo unkunda icyo ako gusa unkunda nanjye nzamukunda kandi unkunda reka tukaririmbe unkunda gira uko mubwira ndataramukunda nanjye nkamukunda tukaziwe tugaturiwe si biroroshye kubyumva unkunda nanjye ndamukunda kandi njyewe na data tuziwe tugatura iwe ubutahatirimuka ubutahava rwose mbese bakagira intaho aho ngaho ni ibintu byoroshye rero kubyumva
uwo ugukunda cyangwa mukundana iyo mubana muganira twose uwo amubwira byose akakubwira byose mbese musagira ubuzima bwose reka twese dusange Yezu dukunde wa mutima we amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nakurikije ya data nkaguma mu rukundo rwe biroroshye cyane nimukurikiza amategeko yanjye amategeko ya Yezu nta nubwo twashobora kuyakurikiza ariko we mukunde mwende byose nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga Yezu ni inshuti nziza kutagendana nawe nuko unyagwa zigahera mbese n'uguhomba kuko ndavuga uburyo avuga ngo umuntu ngo acuruzaga ngo yarahombye ndabagane nta gihombo kibi nko kutamenya Yezu icyo njyewe nicyo gihombo cyonyine navuga ariko Yezu niya guhombeje araguhombo niya kwambuye aragusa umva Yezu we uri mwiza yagukerereje aragutegera kandi Yezu nge naramubonye nagajya kunda burya kubikora na runaka atarabimenye oya aravuga ati runaka banza abimenye amenye ko ari uko byakugendeke maze wa runaka yabimenye akavuga we akavuga bakakuvuga bakagufataho ijambo bakakuvuga ye Yezu akakuvuga ati ituri zicecekere yagiye gusubiza rero haleluya umva umva hahandi wamburiwe niho akwambikira haleluya maze babandi bakurebaga wambara ubusa we bakavuga bati nanese niwe niwe bagatangira gukorwa n'isoni bagatangira kukubwira amagambo ariko ngo burya ngo rwose ngo ntabwo ngo twari batwebwe ngo rwose ngo ni runaka oya ituriza ariko amagambo nk'aya ntabwo yasubiramo Yezu asuse ntabwo yabwiye abigishwa ngo muribuka kuko ngo mwanaye ngo mu nzira y'umusaraba yaravuze ati nimugire amahoro n'ayo magambo nyagasani zabe gutuma atumanye nakavuga ati mugende mwabwiye ngo mugire amahoro byarabaye nambuwe ubusa mwarabubonye ubwambure bwanjye nari nzi ko muri abavandimwe muri bunyambike ntimwanyambitse none nimugire amahoro haleluya nuko nyagasani akagucisha ukubiri n'abagusekaga icyo gihe n'abakwambikaga ubusa n'abashakaga ko wambara ubusa akagucisha ukubiri nabo nuko inzira zawe zikaba ziratunganye utongeye guhura n'abakugira mva Yezu we nzakuvuga mwami wanjye nzavuga ukuntu ugira neza mvuga ukuntu ujya wemera ko dukubitwa ariko haleluya shimwa Yezu kongera ukadusana mwami wanjye kuko haleluya ukadusubiza mu nzira maze twagenda haleluya ukanaduhindurira ingendo wa mwami wanjye we nuko hamara kuduhindurira ingendo abantu haleluya bakatuyoberwa we kubera ko Imana iba yahinduye ingendo iba yahinduye haleluya ndamukunda Yezu nanjye mva nzakomeza kumukunda urakomereka akabyakira rwose ndetse akenemera kukomereka ariko yaje kugusana haleluya naba abandi bose barabimenya haleluya barabimenya we oh Yezu we uri mwiza pe yena Yezu turabana yena Yezu turakundana yena Yezu turajya nawe yena Yezu turahorana yena Yezu turajyana yena Yezu turajyana yena Yezu turajyana yena Yezu turajyendana uwo byatera ishyari namubwiye nawe ushakira ubucuti kuri Yezu ntabwo nta gihagarara areba ntatora nk'abantu Imana ntireba ku burebure ntireba ku buranga Imana yirebera umutima Imana iguha umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.